Bimeze bite bantu banje mumeze neza? Ni wa Mungu wanyagarutse kuri ka gacano kanyu kacu twaje kwereka twasohoke n'abasore banje. Abasore turabakiriye muze mubane natwe muri aka vlog k'amasaha. Murabona ibitangaza. Turi kumwe na Shaka hano. Intumwa ya Yesu. Bimeze bite intumwa? Namahoro? Bimeze neza. Reba indi ntumwa hano intumwa niyo mission ya Yesu. Bimeze neza. Bimeze bite missionnaire? Bimeze neza ndahandi. Paulo. Kuri Yorodani. Kuri Yorodani ya Yesu. Turi kunezerwa ubuzima. Bimeze bite Paulo? Paulo wa Yesu bimeze bite? Namahoro? Ko turi mu bwiza bw'Imana. Zakomeye wa. Nundi hano apotre wacu yibishe kuri kamera timwo mubona. Fata kamera. Reka nawe tumwerekane apotre bimeze bite? Wanyita Aka vlog Shaka none ahantu ni watugira itandukaniro wahabonye naho utuye aho ntuye cyangwa aho waturutse aho naturutse reba hano kuri kabera naho ntuye hari haba inyanja ariko hari iti wari uzi inyanja mu cyabaki none yari bakure wari uzi ko inyanja yabakora utarayigeraho none yabonye ngo ni nani yo mu mazi gano zacitse zakomeye reba uriya karashaka ibiti ngo ashaka kutigira mu mazi Tony aho wari uba zari bimeze bite kabagana urutango Kampala ibintu ntabwo nigeze mbibona yarangaye warangariye iki wumva ubwiza bw'Imana ibi ngibi nibyo biza bitwara Imana dukunda muri byavuze ngo inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko kwerekana niyo yokura gute Samuel ko numvise watubwiye kuti wakora iki gitangaza kijya Mose yakoze akubita gukinya sinabikoze ndi Mose yega wobigerageza wobigerageza ariko Imana twageze ku nyanja twibuka ibitangaza dore none ayiwe kizirahunga Tony wa tuzaziguhunga dore iyo tunageze watangaza ibintu byakomeye akabaga mu mazi ni mu mazi kabisa ibintu byakomeye zacitse iyo akantu ngo kameze neza naje kurikira nyir'icyano official wagiye kure yitwa mvuye kure zoba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe oye nuza sister Faustin mana we toka nukwerekana ahantu narimba nukuri kw'Imana hari mu cyaro kawe Shaka yaraba yakazamva inyanja no kuri televiziyo no kuri ahantu narimba wa tangaza cyari kiziba nakazi nogamo neza no nanjye nogaga mu nuzanye cyande mu byawe ayiwe twoga biri serious ariko twashitse ahantu Imana atwereka ubwiza bwiwe ko turabona ibyo tutabonye tukiri batoya
Ni ukuri kw'Imana ibyo ba papa wacu batatugejeje tuzigejejeho uko si ukuri wa ejo mfite ikintu bita practice kuwa kane mfite match amaguru kuramenyereza firigo amazi arakonje wogira ngo ayo kiriya ni igiti ariko biriya avuga ngo simugatinye ko Yesu ari kumwe nawe iteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we zarakomeye tori ngo wigejejeho papa wawe atakugejeje aho mama wawe atakugejeje gusa bakoze imbaraga bakugeza mu gihugu ngo cy'ubuki n'amata Cyubuki n'amata. yego hano ni kampani kari umuturage wa Afurika ni ukuri kw'Imana iki gihugu tubamo ngo ni paradizo ya kabiri kuri y'abanyandikira ngo ahantu muba ngo ni paradizo ya kabiri ngo naje icyo mpageze none tuza dushima Imana yatugejeje so bandi kumwe uri hariya hariho n'umugore mpayifata karavuga n'Imana abafite amazina bayo Natani Yesu araje abafite amazina ngo ba Yonatani bazabirinda kuja ku mazi ngo inyanja ibamize ako nyanja ngo yamize Yona yari yambaye braces ifi yamize Yona sabwe yari yambaye braces ariko mani ni ibitangaza by'Imana yakoze nakari gaciyemo turabashimiye mugume muze mubane natwe kabisa twageze ibindi byiza kabisa subscribe share and comment nuko